bayobozi mu nzego zitandukanye abaturage b'akarere ka Nyagatare abacitse ku icumu bo muri aka karere ka Nyagatare ndetse n'abavuye hirya no hino baje gutabara n'abafite imiryango yayiciwe muri aka karere guhera mu myaka ine kuva muri 90 kugeza muri 94 nagira ngo ntangire mbakomeza cyane twakomeje kubona abantu benshi bagira ikibazo cy'ihungabana biri bushire ntibibatera ubwoba cyane bishobora kuba biterwa n'uko bidasanzwe bimenyerewe muri aka karere gutegura igikorwa nk'iki kinini cyo gushyingura cyo kwimura imibiri bikaba rero ndetse no kuvuga amateka no kutanga uhamya nka buriya bikaba byakoze abantu ku mutima bikabyutsa ibikomere ariko biri bushire kandi n'ikintu cyumvikana mukomere rero rwose ntimuhungabane turi kumwe nk'uko abambanjirije babivuze ni ngombwa gushima y'abantu bakoze neza barashimirwa turashimira rero ubuyobozi bw'akarere ka Nyagatare n'intara y'Iburasirazuba kuba bwarateguye iki gikorwa kuba bwarakoze iyi gahunda yo guhuza inzibutso bakubaka urwibutso rwiza rwibutso rwujuje ibyangombwa rwibutso rugari ruzahora kuko rubumbatiye amateka n'intambwe iteye ikomeye muteye no gukomerezaho ku buryo n'utundi turere two mu intara tutarabigeraho tubikora ni na ngombwa rero ku gukomeza igikorwa cyo kwandika amateka hagakorwa ubushakashatsi kugira ngo ayo mateka nayo ashyirwe muri uru rwibutso mu kwandika amateka rero mwifashisha abashakashatsi ariko ni ukujya mureba babishoboye kandi babishaka babifitiye ubumenyi ubushobozi ubushake nicyo cyangombwa hari urutonde twabagejejeho mwakwifashisha hari uturere twagiye dukora ubushakashatsi mbere ariko ugasanga bwakozwe nabi kuko bamwe mu babukora bishakira amafaranga gusa ariko ntibabishyireho umutima wo kumva ko ari ukubumbatira amateka afitiye igihugu akamaro afitiye urubyiruko rwacu ruzavuka kugira ngo ruzayamenye igihe twebwe tuzaba tutagihari ndagira ngo rero muri ijambo ryanjye mpuze ibintu bibiri icya mbere ni kugerageza guhuza ibyatanzwe mu buhamya byatanzwe mu kiganiro kubihuza nanone n'amateka amwe n'amwe ariko hashingirwa no kugira ubutumwa butangwa birumvikana ariyo mpamvu rero si ugusubiramo ariko hari amateka amwe n'amwe ngarukaho nanjye kubera impamvu y'ingenzi yuko jenoside yakorewe abatutsi yavuye ku umugambi wa leta ibishyira muri politiki kugira ngo yigishe abaturage bamwe ko aribo bafite uburenganzira ku gihugu ari icyabo gusa ko igihugu ari cy'abaturage bitwaga abahutu bonyine umututsi akaba igihugu atagifiteho uburenganzira igihugu kikaba atari n'iki bakamwita umunyamahanga kuza rero kubanza kwica urubozo ariko no kurimbura abatutsi byari muri iyo gahunda y'uko abatutsi batafatwaga nk'abanyarwanda bafite uburenganzira n'ububasha ku gihugu ariyo mpamvu rero abatoya urubyiruko tuba tugomba kubasobanurira aya mateka kuyabigisha kugira ngo bumve aho igihugu cyavuye banumve n'inshingano yo gukomeza kubumbatira ibyiza dufite n'ubuyobozi bwiza dufite duhereye rero mu mwaka uzwi cyane w'igihumbi 1959 aka karere ka Nyagatare kagiye kagira ibibazo mu by'ukuri kanahuriyeho n'izindi prefegitura zahanaga imbibi n'ibihugu by'amahanga kuko nyuma y'aho leta yirukaniye abatutsi 1959 igashyira parmehutu ku butegetsi hagiye habaho impunzi zahungiye mu mahanga hari bakeya bageragezaga kugaruka mu gihugu noneho uko bazaga mu gihugu rero leta yashyiragaho gahunda yo kwica abatutsi basigaye mu gihugu ariko no gusubiza hanze
izo mpunzi zabaga zigarutse mu Rwanda hari gihe bateraga leta ishyiraho gahunda y'icyo bitaga kwihorera ijambo autodefense ryavuzwe hano ni icyo rivuga ryatangiye rityo itangira gahunda yo kwihorera yashyizweho na leta ivuga ko igihe cyose hazajya hagira impunzi z'abatutsi zitera zivuye Bugande zivuye Burundi abatutsi bo mu Rwanda parmehutu izajya yigisha ko bagomba kwihorera icyo gikorwa cyo kwihorera cyarakozwe cyane cyane hano muri yahoze ari prefecture ya Byumba by'umwihariko mu gace k'Umutara hagati ya 60 na 63 reka mbahingero zimwe ku itariki 11 z'ukwa gatatu 1962 mfashe imyaka ya kera kugira ngo ni ngombwa ko tuyiheraho kugira ngo bibereke ko 1994 yaje ari umusozo ntabwo cyaje ari ikintu gishya yaje isoza politike y'imyaka 35 yo kwica no gutoteza abatutsi babahora icyo baricyo ku itariki rero 11 z'ukwa gatatu 1963 ubaza bari baravutse bari ahangaha ni nka 20% muri twebwe icyo gihe hari abantu bateye bavuye Bugande batera hitwaga Gatunda noneho abatutsi bagera kuri 900 bambuka umupaka ariko abenshi muri bo baricwa ibi mbabwira ntabwo ari byo mpimba ibi mbabwira ni ubushakashatsi buturuka mu nyandiko ababirigi bategekaga u Rwanda icyo gihe banditse hari raporo bandikaga bakoraga raporo buri kwezi ndetse n'abategetsi b'u Rwanda na bagakora raporo buri kwezi baba b'inzego zibanze kugeza ku nzego nkuru niho mu nyandiko zigihari dushobora kubona tugenda dushakashaka ibimenyetso tukabihakura kuri itariki rero inyenzi zimaze gutera Gatunda mani maze kubabwira ko abatutsi barenga 900 bahungiye i Bugande ariko benshi muri bo bicirwa mu nzira arabashobe guhunga bagera Kahungeri na Kamwezi abo barahaba abayobozi ba parmehutu rero nicyo gihe bahise batangirira amabwiriza yeruye yo kuvuga ko niba inyenzi ziteye abatutsi bagomba kwicwa hari raporo yo mu kwezi kwa gatatu muri 62 raporo ya prefe wa Byumba yanditse ubwo ni ukuvuga raporo yohereje ministre w'ubutegetsi bw'igihugu amubwira ko amugezaho ikibazo ariko ikibazo giteye gite yamubwiraga ko ngo abahutu barakaye kubera ko bamwe mu baburgumestre bababujije gutsembatsemba abatutsi abahutu bararakaye kubera ko bamwe muri baburgumestre bababujije gutsembatsemba abatutsi murumva ko iryo jambo gutsembatsemba abatutsi ryakoreshejwe n'abagosora muri 94 rikoreshwa na sindi kubwa muri 94 ariko inkomoko ni kera nahangaha nubwo rero uyu prefe yavugaga ko ngo hari baburgumestre babujije abaturage gutsemba abatutsi ntabwo ari byo ntabwo bari babujije gutsembatsemba abatutsi ahubwo kwari nk'uburyo ko kwerekana ko kubatsembatsemba no kubica ahubwo bigomba gukorwa ndetse bigomba no gukomezwa kuko nta muturage wari wigeze ahagarikwa afungwe cyangwa ngo abazwe kuba yishe aba batutsi ntawe ndetse kuri iyi tariki perefe yandikiragaho ibingibi ku itariki 25 z'ukwa gatatu 1962 abatutsi b'Ibyumba bo muri prefecture ya Byumba ni ukuvuga na hano habarizwaga muri prefecture ya Byumba bari bishwe hari hishwe abantu barenga 1000 mwa bantu bishwe barenga 1000 ikinyamakuru cyitwaga l'unité cyari ikinyamakuru cya UNAR ariko bari barahunze benshi l'unité nimero 22 yo ku itariki ya mbere z'ukwa 12 1962 yagaragaje ko abatutsi barenga 1000 bishwe muri prefecture ya Byumba ndetse uwari ministre w'ubutegetsi bw'igihugu yemereye ko habayeho ndabivuga uko byanditse habayeho itsemba bwoko ry'abatutsi habayeho itsemba bwoko ry'abatutsi leta irabyemeye muri 62 icyo gihe mbaha izina rimwe ry'umuntu muzi abakuru umuntu wari umuforomo witwaga Claveri Ndejuru yari umuganga ingarama kuri numwe mubishwe
kuri ya tariki 25 z'ukwa gatatu 1962. Claver Ndejurero yari umuganga amaze kubabwira bamuhora ko urwitwazo bamuhoye iki kintu cy'urwitwazo cyo kwica abantu bashakisha urwitwazo cyabayeho nacyo kera babeshye Ndejuru ko ngo inyenzi zateye ingarama zacumbitsiwe ko ngo ariwe wazicumbikiye noneho ngo zitera ku mugabo witwa Chondo muri komine yitwaga Nkana ngo zimutwara amafaranga 2022 bya none bigaragara muri raporo y'ababirigi icyo kikaba icyaha gituma umuntu yicwa uretse ko Ndejuru banamubeshyeraga aba bantu ntaba yari yacumbikiye icyo gihe kandi ikindi gishya cyagiye kiba kitakunze kuvugwa cyane nuko iyi nyenzi zateraga abatutsi n'abahutu bafatanyaga kuzirwanya kubera iki kubera yuko ndetse ikindi nuko no mwizo nyenzi nazo habaga harimo abatutsi n'abahutu icyo nacyo ntikivugwa ariko harimo abahutu n'abatutsi kubera iki kubera ko muri 1960 yego abatutsi nibo bahunze ari benshi kuko nibo bameneshwaga ariko n'abagaragu babo b'abahutu barahunganye abashumba babo b'abahutu barahunganye hari n'abagiye bagiye kubasura nabo bagaherayo icyo gihe hari umubano rwose hagati icyo kitwaga moko ku buryo hari n'ibitero bagendaga batera bahuriyeho kandi ibyo bitero kwari kugira ngo bagaruke mu gihugu noneho rero n'abari barasigaye mu Rwanda bafatanyaga bose guhangana n'ibitero byaje bivuye mu mahanga parmehutu ibiheraho itangira kwigisha abahutu ko bagomba kwitandukanya n'abatutsi babwira bati mwikwibeshya inyenzi n'abatutsi rero ibyitso byazo mu Rwanda nabyo nibyitso by'abatutsi ntabwo mugomba gufatanya abahutu ni mwitandukanye n'abatutsi mwumve ko umwanzi wanyu ari umututsi muhuriyeho mwumve iyo propaganda yo kwerura no gutanya abanyarwanda irakomeje ikazwa kandi icyo gihe ibyo byagiye biba muri komine nyinshi zahoze zigize aka karere komine Mugina Burenga Gituza Gatsibo Nyagatare ahitwa Gakizira Kome Cyondo na Nyagahanga ndetse ni Mukono kuri base ahari muri komine yitwaga Muvumo amazina ashobora kuba nyavuga nabi ariko nayangaya nkuko izi ripoti z'ababirigi zibigaragaza ahakorerwaga cyane cyane ubwo bukangurambaga maze kubabwira ubwo bukangurambaga rero maze gukorwa hari komine nanone raporo z'ababirigi zigaragaza ko zishwemo abatutsi cyane ahitwaga Kinihira Kinishya Buhita na Cyumba kandi aba bose bishwaga bitewe n'urwo rwitwazo ko ngo inyenzi zateye ikindi kimenyetso nyakuba Musenyeri ntabwo byabayeho kenshi ariko iki kimenyetso ni ngombwa kukivuga yo turi hano mu yahoze ari prefetura Byumba na diocese ya Byumba kuko muri uwo mwaka ndiho mbabwira 1962 Musenyeri Joseph Sibomana icyo gihe niwe wa mbere weruye mu bashumba bakiriza gatulika ntabwo byari bimenyerewe rwose yamagana igicwa ry'abatutsi Byumba ndetse inyandiko zo mu mahanga harimo ikinyamakuru cy'abapadiri bera cyandikirwaga Bujumbura kitwa Tanu Vaux d'Afrique n'ikitwaga l'unité nigeze kuvuga mu kanya l'unité numero 15 bandika bashimira Musenyeri Sibomana kuba yareruye abwira Perezida Kayibanda ko leta iriho yica abatutsi Byumba kandi ko yagombye kubihagarika Musenyeri Sibomana akagaragaza ko mu mibare yashoboraga kumenya hari hishwe abatutsi barenga 2000 mwaka wa 1962 icyo gihe ibyo binyamakuru bibiri mvuze l'unité yabyanditse mu nyito yise ngo un appel unique dans l'histoire du Rwanda troublé batumva igifaransa ni nko kuvuga ngo ijwi rimwe rukumbi mu mateka y'u Rwanda rw'imvururu ijwi rimwe rukumbi mu mateka y'u Rwanda rw'imvururu mvuga ko baragita ijwi rimwe rukumbi kuko Musenyeri Sibomana ni utinyutse mu bantu bari bakomeye kwerura yamagana ku mugaragaro ubutegetsi bwica niyo mpamvu Musenyeri Sibomana uyu mwaka ubuyobozi bw'igihugu bwamugize umurinzi w'igihango nubwo hashize imyaka yitabye Imana
muri mirongo irindwi na gatatu Musenyeri Joseph Sibomana yari yari muri Kibungo mirongo irindwi na gatatu abana abahutu birukana abanyeshuri batutsi mu mashuri we yanze ko mashuri ya Kiliziya Gatulika Ikibungo ibyo bikorwa bihaba izaza arabirwanya kugeza n'ubwo hereje abaseminari be mu biruhuko yanga yuko abatutsi bicwa cyangwa birukanwa muzi wenda n'impamvu bamuvanye mu Ruhengeri buriya Ruhengeri ntihari horoshye ubu kubera ubuyobozi bwiza hagenda ha hatera neza n'imyumvire ihinduka ariko Musenyeri Sibomana abanyaruhengeri baramwanze kuko yahoherejwe akomoka iwabo ni save niho avuka ndetse amakuru avuga ko banaguriye umushoferi we wari umutwaye aramuzana ageze kuri Buranga imodoka yisohokamo umushoferi ayohereza hepfo aziko igihitana Musenyeri kubw'amahirwe igiti kiramutangira ubwo iyo Imana itari yagukuraho ibiganza mwumve ko aho imitegekere y'igihugu yari imeze yezeho bashaka kwica umuntu batyo kuko yagaragaje ukuri kandi ari umuntu ubanira bose tanu vo d'Afrique yo cyo noneho ni ikinyamakuru cy'abazungu cyanditse kivuga ngo NVK Hutu arrête le massacre de Tutsi au Rwanda kuvuga ngo umusenyeri w'umuhutu yashoboye guhagarikisha iyicwa ry'abatutsi mu Rwanda kubera ko nyine Musenyeri Sibomana yamaganye iricwa ry'abatutsi muri Byumba harimo hano muri Nyagatare muri 62 hano hishwemo abatutsi benshi hakozwe genocide mu byukuri noneho reka njye ku yindi ngingo yitotezwa riza rinasobanura impamvu urugamba rwo kubohora igihugu rwabayeho iyo Rwanda ruza kuba rwaragize imiyoborere myiza iyo imiyoborere yimika ishyira ubunyarwanda imbere ihagaciro n'icyubahiro buri munyarwanda ntabwo habaherigeze habaho intambara n'urugamba rwo kubohora igihugu oya tujye ku kibazo cy'impunzi impunzi zimaze kugera mu mahanga zirukanywe mu Rwanda impunzi z'abatutsi kimwe mu byo leta yakoze leta yashyizeho amabwiriza ndabahengerenye amabwiriza yanditse avuga ko impunzi zidafite uburenganzira bwo kugaruka mu gihugu ko kandi impunzi zidafite uburenganzira bwo gusubirana imitungo zasize ndetse n'imiryango yabo yasigaye mu Rwanda kwidafite uburenganzira kuri iyo mitungo ko imitungo y'impunzi igomba guhabwa abandi baturage cyangwa leta ikayifata ndetse abaprefe ababurgumestre nabo bahabwa amabwiriza yo gutanga iyo mitungo kandi ku buryo bwihuse bitangira mu mwaka wa 1961 ndabahingereye 1961 ku itariki ya 8 z'ukwa gatandatu ministre w'ubucamanza wari ministre w'ubucamanza Anastase Makuza yasohoye amabwiriza agenewe abacamanza n'abanditsi b'inkiko dore icyo yababwiraga icyo abacamanza bagomba gukora n'abagrefi ku bijyanye n'imitungo y'impunzi ati amasambu yatanzwe n'abategetsi ba parimehutu n'ababurgumestre cyangwa inama za komine agahabwa abandi baturage cyangwa agasubizwa abari barayanyazwe n'abategetsi ba cyami n'agashaka buhake agomba kugumanwa n'abayahawe n'abategetsi ba parimehutu uvuga ko ministre ahaye amabwiriza abacamanza babwira ati icyo bishaka kuvuga ni iki umututsi uzaza gusaba isambuye kandi isambuye yaratanzwe na leta ikayiha abandi baturage cyangwa abaparimehutu ubwabo bakayagabana ati uwo muntu ntashobora ntimugomba guca urubanza rumusubiza isambuye ntibishoboka amabwiriza atanzwe atyo urya umuntu akwambuye umutungo wawe ubusigaje ike abagira ngo ubehute genocide burya hari igihe tuyirebera mu kwica ariko n'abashyizeho amategeko genocide ivuga ni umugambi wo gushyira n'abantu mu mibereho ituma bashobora kubaho bazize iyo mibereho niyo kubica byaba bitaraba genocide bayatangiye iyi rero aya mabwiriza ni imiterere ya genocide nyirizina urumva ko ari ministre w'ubucamanza wanditse atyo noneho ku itariki 26 z'ukwa kabiri 1966 perezida Kayibanda noneho yasohoye icyo yise itegeko teka icyo gihe perezida yari afite ububasha bwo gushyiraho itegeko bakaryita itegeko teka niyo mpamvu ryitwa gutyo nawe
yanditse itegeko teka rishimangira kandi riha ingufu aya mabwiriza ya ministre we w'ubucamanza. Nawe abyandika atya ati umuntu wese wari warahunze iyagarutse mu gihugu ntashobora kuregera amasambu yaratuyemo cyangwa se ayo yahingaga mbere niba ayo masambu yarahawe abandi baturage cyangwa se niba hari ikindi leta cyangwa ubutegetsi bwa komine bwayakoresheje. Mve perezida agennye ko umuntu wahunze niyo yakwemererwa kugaruka mu gihugu nta burenganzira afite bwo gusubirana imitungo ye. Icyo bishatse kwerekana ni kubwira impunzi ngo ni muhami yo muri kuko ni mugaruka ntimuzabona aho muba. Aba perezida bombi ubwo ndababwira Kayibanda ni ingero nke mfata kubera ni gihe kibari gitoya. Perezida wa musimbuye witwa Habyarimana Yuvenal ku itariki 25 z'ukwa 12 1973 ni ukuvuga icyo gihe yaramaze amezi atanu afashe ubutegetsi kuko yafashe ubutegetsi ku itariki 5 z'ukwa 7 1973. Kimwe mu byemezo bya mbere nawe yafashe ni ibyemezo birabana n'imitungo y'abatutsi cyane cyane y'impunzi. Yandika atya ati ibintu byahawe byatawe ibintu byatawe n'abatutsi bahunga biba bitakigira nyirabyo. Umve ko bariho baragenda batera intera ibintu byatawe n'abatutsi bahunga biba bitakigira nyirabyo bihinduka muhumve bihinduka inkunga ya leta. Ibyo bintu bigomba gufatwa bigashyirwa mu maboko ya komine. Nta wishingiye guhunga kwabo kwatewe n'ubwoba n'ibikangisho. Nta wishingiye guhunga kwabo. Abategetsi bariho ubu ngubu ntibashobora na rimwe kwishingira ingaruka z'uko guhunga. Murumva ubukana buri muri aya mabwiriza afashwe na Perezida wa Repubulika ayahaye abaministre be, ayahaye abaprefe, ayahaye ababurgumestre. Ngo impunzi zahunze nta wuzishingiye kuba barahunze ni kazi kabo babitewe n'ubwoba no kudukanga. Ntibafite uburenganzira ku gihugu no ku mitungo yabo, ntibazagaruke. Aya mabwiriza araremereye cyane ndetse Perezida Habyarimana ubwo amaze no kuyashyiraho ba ministre be babishinzwe kandi kuko nta kundi byagenda Perezida wa Repubulika aramutse afashe amabwiriza agatanga umurongo abaminisitiri nicyo bagomba gukora no gukurikiza batyo. Ministre w'ubutegetsi bw'igihugu ndetse n'ubucamanza ubutegetsi bw'igihugu icyo gihari Alex Kanyarengwe w'ubucamanza ari Habimana Bonaventure nabo bayashingiyeho bandikira ba prefe bababwira ibyo bagomba kujya bakora dore biko babyanditse urwo rwandiko barusinye bombi Ministre Kanyarengwe na Ministre Habimana Bonaventure bati ibintu byose byasizwe n'impunzi byaba bikodeshwa cyangwa se bidakodeshwa bigomba gutangwa burundu bigafasha mbere na mbere inyungu rusange y'abantu babikeneye. Ibintu byasizwe n'impunzi byaba bikodeshwa cyangwa bikodeshwa kubera icyo bavuga ibikodeshwa nuko muri ya mitungo impunzi zari zarasize harimo amazu y'amatafari yari makeye ariko izo nzu z'amatafari zikomeye leta yarazifashe zimwe zigira mangazini izindi zigira ibiro kazigira ibiro za bya leta bakajya babikoreramo wenda bakishyura hari igihe kenshi bishyuraga umuparimi hutu wabifashe bakamwishyura nka nyirabyo. Niko gufata amabwiriza avuga ngo rero bya bikodeshwa cyangwa bidakodeshwa bigomba gutangwa burundu. Kubitanga burundu byavaga ibintu bibiri icyambere kubiha leta cyangwa kubiha undi muturage. Ntabwo rero ngiye mu kubisobanura uburyo byanatanzwe kuko abaparimi hutu hagati yabo bari bakomeye nibo babanje kubigabana noneho bakajya bakanabishwanira noneho ibisigaye bakaba ari byo bajya baha uwo batonesha bishakiye nuko babikoze. Impunzi rero harabagiye zigerageza kugaruka mu gihugu nubwo hari haya amabwiriza babuza kuza anababuza gusubirana imitungo yabo harabagiye bahanyanyaza bagashaka kugaruka. Reka mbahe nanone ingero nkeya zibibumvisha. Reka mfatizo muri iyi ntara muri prefetura ya Kibungo yahoze ari komine Birenga ni hariya mu karere ka Ngoma burugumesere wayiyoboraga mu mwaka w'1969 yanditse ibaruwa ku itariki 12 z'ukwa kabiri 1969
y'urugumesere twaga Jean Berkimas Habiyakare ibaruwa rero yayandikiye umukozi wari uhagarariye guverinoma muri prefetura Kimungo guverinoma yageraga umukozi uhagarariye wunganira prefe yamwandikiye rero amugezaho ikibazo hari umuntu w'umututsi w'impunzi wari watahutse aza kureba uyu mukozi wa guverinoma uhagarariye guverinoma amusaba ko yasubizwa yakwemererwa gusubizwa iwabo gusubizwa hakomoka iyo byagenda gutyo rero abaturage ngo bagombaga kubazwa icyo babitekerezaho niba bemeye ko kanaka asubira koko iwabo hakomoka cyangwa se niba batabyemeye dore iyo baruwa ukwiteye yanditswe na burugumestre agisha inama wari uhagarariye leta ati kuri bwana Karangwe Eustache uhagarariye guverinoma ikibungo binyujijwe kuri bwana prefecture ya Kibungo bivuze ko ibaruwa yabaga yanditse igenewe uhagarariye guverinoma ariko prefe akayisinya yerekana ko yemeye ko itangwa prefe yatabyemera byari guhagariraho bivuga ko burugumestre na prefe babyumva kimwe noneho bivuze binyujijwe kuri bwana prefe wa prefecture ya Kibungo bwana muyobozi mukuru wa guverinoma muri Kibungo nkurikije ibaruwa yanyu nimero akayivuga yo kwitariki 3 z'ukwa kabiri 1969 mudusaba kubamenyesha uko impunzi yitwa Mudenge Gregoire na Mbombe Dominico uko bari bifashe batarahunga umva icyo bashaka kumenya uyu mukozi mukuru wa guverinoma yandikiye burugumestre agira ngo aba bantu baje kundeba mubanze musuzume mbere yo guhunga bari bifashe bate icya kabiri dore igisubiza muhaye amubwiye ati aba bagabo bombi ni abatutsi bahungishijwe nuko batemeraga ubutegetsi bwa gahutu abatutsi bahungishijwe nuko batemeraga ubutegetsi bwa gahutu dufate nk'ako gusa birabereka ibintu byinshi kimwe muri byo nuko ubuyobozi bw'igihugu ubutegetsi bw'igihugu butiyumvaga nk'ubuyobozi bw'abanyarwanda n'ubuyobozi n'ubutegetsi bw'abahutu bwa gahutu parimehutu n'uwo murongo yagenderagaho kuvuga ko utabyumva kimwe nabo si umunyarwanda nta n'uburenganzira afite ubutegetsi n'ubwa gahutu bati bahunze kubera ko batabwemeraga arakomeje ni ukuvuga ko bari mu ishyaka rya inari bakaba rero batumvikana n'abaturage bari baturanye bo kuba mu ishyaka rya inari bivuga ko utumvikana n'abandi baturage mu gihugu cyitwaga ko cyemeraga amashyaka menshi ariko hari iryo shyaka ryitwa inari ryatotezwaga kubera ko watanze ikiganiro yabisobanuye kubera ko iryo ryasabaga ko igihugu kiyoborwa n'abanyarwanda mu bwigenge busesuye ibyo rero ababiligi na parimehutu ntibabikozwe kuko bumvaga ko inyungu zabo zibangamiwe noneho bagakomeza ngo ibyerekeye rero kugaruka kwa abaturage nuko bakwakirwa neza n'abaturage dusanga abaturage badashobora kubyishimira kubera yuko aribo babagiriye nabi kugira ngo bahunge sinzi niba umuhumva bariho baravuga ngo abaturage nibo bagiriye nabi izo mpunzi batuma zihunga none rero kubera ko aribo babagiriye nabi ntabwo bashobora kwishimira ko zigaruka umva umutegetsi burugumestre aranemeza ko abaturage aribo bagiriye nabi bagenzi babo abandi baturage ntibakora igikorwa cyo kuvuga ngo abo bagizi ba nabi batumye abandi bahunga igihugu bakurikiranwe mu mategeko babibazwe babihanirwe kugira ngo twubake umutekano w'igihugu ahubwo ashyigikiye umuco wo kudahana abo bantu ati ikindi nuko bamwe batunze ibintu byabo bimwe navuze mu kanya imuva impamvu ebyiri impamvu ya mbere nuko abo baturage b'abahutu nibo batumye abatutsi bahunga ntibashobora kwishimira ko abatutsi bagaruka ntibanabishaka ati kandi cya kabiri imitungo yabo barayifite barayihawe ntabwo rero kubera izo mpamvu ntabwo impunzi z'abatutsi zagaruka mu gihugu ibyo bifatwaho icyemezo gutyo ikindi kintu rero umuntu yavuga nanone ku iki kibazo cy'impunzi reka nanone nze ku kibazo cyo muzi cyavuba ndahita vuba kuko ni mu mwaka w'1982 1982 wenda bamwe muri mwe bari muri izo mpunzi zari zirukanywe n'ubutegetsi bwa Obote i Bugande baza hano mu Rwanda abo bantu rero imibare ivuga ko bari hagati y'ibihumbi 50 n'ibihumbi 60
ariko icyo siyo gikomeye cyane igikomeye nuko ubutegetsi bwa Obote y'Uganda bwabirukanye buvuga ko ari abanyarwanda kandi byari byo bageze mu Rwanda urwanda rwo ruti abanyarwanda muri mwe nibakeye muri abagande icyo kibazo rero bagikemura mu buryo bubiri niba navuga kubikemura icya mbere urwanda rwasabye ko hagomba kujyaho komisiyo ihureho n'u Rwanda n'Ubugande bakiga icyo kibazo cy'impunzi noneho haba inama inama yamaze iminsi ine kuva ku itariki ya 26 kugeza kuri 27 z'ukwa 10 1982 iyo nama ibera igabiro mu kigo cya gisirikare ihuje intumwa z'Ubugande n'intumwa z'u Rwanda bafatiramo ibyemezo ibyemezo rero amasezerano bagiranye n'Ubugande yavugaga ko ngo Ubugande butazongera kwirukana impunzi z'abanyarwanda ngo uretse igihe u Rwanda n'Ubugande bazaba babyumvikanyeho ntabwo Ubugande buzongera kwirukana impunzi z'abanyarwanda uretse igihe u Rwanda na Uganda buzaba bubyumvikanyeho mfate aka gace gusa karimo ibintu byinshi binyuranyije n'amategeko mpuzamahanga y'uburenganzira bwa muntu icya mbere nuko mu mategeko agenga uburenganzira bwa muntu duhereye ku mategeko agenga umuryango wa Afurika yunze ubumwe avuga ko nta mpunzi ifite uburenganzira bwo kubuzwa gusubira iwabo igihe impunzi ubwayo yumva ko icyo yahungaga kitagihari cyo ni kimwe ariko icya kabiri nta gihugu cyemerewe kwirukana ku ngufu no kugahato impunzi cisubiza aho yahunze aho yavuye kuko yaje ihunga kwishwa yaje ihunga imibereho mibi igihe rero iyo mibereho mibi niyo politike mbi itarashira nta gihugu gishobora kwisubiza aho yavuye kugahato ariko ibihugu byombi biriho birabyirengagiza ariko mu byukuri ibi byafashwe bishingiye cyane cyane ku bushake bw'u Rwanda iyo mibare rero nababwiye ko yari hagati y'umbi 50 n'umbi 60 ariko biratangaje itangaje cyambere nuko u Rwanda rwabanje kwemera ko ngo abanyarwanda bari muri abo bantu 60 abanyarwanda ngo ni 1,026 igihumbi 1,026 ngo nibo abanyarwanda bonyine hanyuma uko iminsi yahise bagiye bavuga ko umubare w'abanyarwanda ngo babonye mari benshi biyongera baza kwemera ngo ko ari 4,000 bagendeye kuzihe ngingo rero ze mpamvu zo kwemera n'ibyo 4,000 bagendeye ku kintu cyo kuvuga ngo kugira ngo hemerwe ko umuntu hemerwe ko ari umunyarwanda nuko agomba kugaragaza icyangombwa cyerekana ko yavuye mu Rwanda icyo cyangwa bakanakivuga bati wenda n'indangamuntu ni ikarita yindi yariyo yose n'ikindi cyemezo ubwo wenda bashoboye kugira udupapuro babona twakera bahunganye nibo bashoboye kwemerwa ko ari abanyarwanda koko uvuye ko bavuye ku 2026 bagera ku 4,000 2,060 aba rero niyo mpamvu nyakubaga gavana tujya tubiganira aba bantu baraje bashyirwa mu mpunzi bamwe bashyirwa ikibondo mu nkambi ya kibondo abandi bajyanwa inashu benshi bahagira imibereho mibi mibi cyane ndetse abana bato barahapfira mu buryo bubabashe ariko rero iki nagitinzeho kubera ko gikomeye reka aho gikomereye iki kibazo mwumvise ikibazo cy'impunzi gitangira nuko nagiye mbivuga mva tugeze muri 82 Perezida Habyarimana izi mpunzi babanze kuzisubiza Ubugande abandi babarunze kibondo na nasho bakoze ibintu bibiri icya mbere kongera kuvugura aya mabwiriza avuga ko impunzi z'abanyarwanda izemewe ko ari impunzi z'abanyarwanda zitagomba kugira handi ziba uretse mu nkambi ya kibondo na nasho ndetse ko aba burugumestre n'abaprefe bagomba gushakisha hose mu gihugu uwaba yaraje akahagera bakamugarura ku ngufu mu nkambi ndaza kubahingira umukanya Perezida Habyarimana reka azakora urugendo mu mahanga agiye icyo gihe cyari ikibazo kivugwa ikibazo rwose gishyushye ageze mu Bubiligi ku itariki 19 z'ukwa 11 1982 ahura n'abanyarwanda biganjemo abanyeshuri bahigaga
abanyeshuri b'abanyarwanda bigaga mu mahanga dore nibirebira ariko ndabasomeramo ibice mu byumvi byinshi ntibikeneye ibisobanuro birumvikana mwumva iyo mitekerezo y'umukuru w'igihugu w'icyo gihe izi ngero nazitinzeho kuki mpamvu navuze kugira ngo mwishyiremo muri mwebwe mvuge ngo urugamba rwo kubohora igihugu rwari ngombwa cyangwa ntirwari ngombwa ese igihugu cyari kiboshye cyangwa cyari giteye neza cyari kiboshye cyari kigeze habi kukibohora byari bikenewe rwose mwumva ko witwaga umukuru w'igihugu yavuze ku kibazo cy'impunzi abwira urubyiruko rw'abanyeshuri biga mu mahanga ati mwumvise ko hari ikibazo cy'abantu bavuye mu Bugande kuva ku itariki ya kabiri ukwakira 1982 baje bahunga Bugande mwiyimvugo ye harimo rwose no kwivuguruza ariko no kwemera ukuri baje bahunga Bugande ukukora ra kwemera ariko atabishaka kuko barahunze kuko barirukanwe noneho yari arakomeje ati ibyo ntacyo twabishoboraho kuko ibitabi wacu ntitwabibonera umuti twenyine ariko ibyo byarabaye icyo kibazo giteye gite mwumva ko perezida gisobanura perezida Byarimana twagiye kubona tubona abantu baza kuva ku itariki ya kabiri kwakira bigenda byiyongera kugeza igihe hazaga abantu 5,000 ku munsi ubu rero mu Rwanda hakaba hamaze kugera abageze ku 43,000 ikibazo ntikirabonerwa umuti wuzuye kuko mu mishyikirano tugirana na leta y'Ubugande iratubwira ngo abo bose baje n'impunzi zahunze politike yo mu Rwanda kuva muri 59 none ubu zikaba zarumvise ko iwabo mu Rwanda hari amahoro bagashaka kugaruka twebwe rero dusanga atari impunzi gusa n'impunzi zirimo ariko bose si impunzi nababwiye ko ari abantu 43,000 twakoze ibarura muri izo mpunzi dusanga abanyarwanda ari 600,000 gusa twebwe rero turiyemeza ko abanyarwanda bari muri izo mpunzi mwumve ibyo bashingiraho nigeze kuvuga mu kanya noneho amagambo ya perezida Habyarimana ubwayo impunzi abanyarwanda b'impunzi ni ukuvuga uwagiye agiye gukora agiye guhaha akaba afite indangamuntu y'ubunyarwanda akaba afite ikarita ari ya mbere ya independence ari ni ya nyuma ya independence uwo ni umunyarwanda abo bantu twabonye ari 600,000 twe tuzabashakira aho baba abashaka kuba mu Rwanda naho abandi twabwiye guverinoma ya Uganda ngo mugomba kubasubiza iwabo kuko ari abagande niba Ubugande butabishoboye twarabwiye ngo nimubwire abandi babishoboye bareba handi babashyira kuko twe tutabona aho tubashyira ngicyo ikibazo uko giteye ngiyo kandi imigambi leta ifite kuko nkuko mubizi mu Rwanda hari abantu benshi cyane imirima yabaye mike iba na mito ku buryo tutakwemera kuzana abandi batari abanyarwanda ngo tugiye kubaha imirima mu Rwanda kandi hari idakwiriye abanyarwanda bose ku byerekeye impunzi muzi ko ku itariki ya mbere Nyakanga 1982 igihe twakoraga isabukuru imyaka 20 y'ubwigenge navuze disikuru ngeze ku kibazo cy'impunzi mvuga icyo u Rwanda rwifuza icyo leta y'u Rwanda yifuza nuko izo mpunzi ziri mu mahanga zafata ubutaka zigahinga naho muhumve nuko izo mpunzi mu mahanga zafata ubutaka zigahinga zigashaka akazi zigakora cyangwa zigashaka undi mwuga ushobora kuzitunga aho ziri kuko mu Rwanda tutabona aho tuzishyira bamwe ngo babifashe nabi bavuga ngo ubwo ni ukuvuga ko Habyarimana hakanye bamwe ngo si abanyarwanda ngo ubwo ntitwitaye kuri icyo kibazo ngo tubahanaguyeho ubunyarwanda si ukubanaguraho ubunyarwanda cyangwa se si uguhakana ko ari bo ahubwo ni ukureba ibintu uko biri nababwiye ko mu Rwanda nta mirimo igihari nababwiye ko mu Rwanda nta hantu ho korohera hagihari igihe leta ishaka ko n'abanyarwanda bari mu Rwanda bishobotse bajya gutura ahandi muzi ko mu myaka ishize muri 76 niba ntibeshya twagiranye imishyikirano na leta ya Gabon dushaka ko abanyarwanda bajyayo abanyarwanda bari mu Rwanda imishyikirano n'amasezerano twagiranye na Gabon ntibyagize icyo bigeraho twakoze n'indi mishyikirano na leta ya Tanzania haza kuzamo ingorane y'amafaranga menshi agomba kuboneka kugira ngo dutunganye aho abanyarwanda bazajya ariko ibyo birakigwa igihe dusaba ibyo ngibyo rero ko n'abanyarwanda bari mu Rwanda dushoboye kubageza ahandi bakajya kureba aho bahinga twabohereza murumva ko naba mbabeshye
naba mbesha abantu mvuze ngo nabari hanze nibagaruke musozo wa Habyarimana n'uyu nguyu ngo ngicyo igitekerezo cya guverinoma y'u Rwanda ngicyo igitekerezo cyanjye ufite amaso ashaka kureba yarabibonye ufite amatwi yarabyumvise bo perezida wa Repubulika amaze kuvuga amagambo nk'aya mutekereze impunzi ziri hakurya hanga hafi mutekereze izindi impunzi tujye muri Kongo ziri igoma hakurya ziri Bukavu ziri hakurya hazangara Tanzania urubyiruko rw'impunzi wenda abasaza bo ntambaraga bagifite ariko batoya bumve aya magambo ya perezida bakora iki kitari ugushaka uko bagaruka mu gihugu cyabo byanze bikunze mu buryo bwose bushoboka nta kundi amaze kwabwira ati byuko mbyumva uko leta ibibona uko guverinoma ibona nta mpunzi igomba kugaruka kandi mwumvise ko n'impunzi aho ziri nabo ntibazishaka abajya rero bahanyanyaza kuvuga ngo urugamba rwo kubohora igihugu ngo rwaje ngo ni ibyabyifuzo ngo by'abatutsi byo kudashaka gutegekwa ngo guhora bashaka ubutegetsi ngo nibindi bidafashe bajye barebera muri aka karengane bajye barebera muri iyi politike mbi yariho icyo gihe niyo mpamvu mpitamo gufata ingero zumvikana zigaragara utagiye muri ibi ngo werekane ibimenyetso ntabwo bato babyumva cyangwa se n'abakuru barerewe muri iyi politike bakaba barayikomeje kuyifata nk'ukuri kuko hari abantu tugifite bacyumva ko ngo politiki ya rubanda nyamwinshi ariyo yari nziza hari abita abanyapolitiki bakiri mu mahanga bagihari n'abarino batekereza batya kuko bari baramenyereye gutoteza no gukandamiza abandi banyarwanda ntawe ubibabaza uko Rutagarama yiduhaye mu buhamya umuyobozi w'ingabo Colonel Nsabimana gufata byeri n'inkari bakazimena mu matwi y'abantu harabacyumva kubwa aribwo butegetse bakina bafite inyota yo kongera kubona bene ubwo ngubwo byararangiye ibyo ubu ni ubuyobozi bwa buri munyarwanda akagira icyubahiro n'agaciro nk'uko nyakubahwa perezida wa Repubulika ahora abitwibutsa iteka wageze umwana nabibonye ejo yagiye gutabara Rubavu n'ahandi abagwiriwe n'inkamu kubahumuriza ntabwo twigeze tubona ubuyobozi nk'ubu numvise iterabwoba Habyarimana yashyiraga ku baturage abatumva rero akamaro k'ubuyobozi bwiza izi ngero zijye zibafasha ni nabwo uburyo bwiza bwo guhicyubahira aba batutsi kugira ngo ubutegetsi bubi bwabishe bukabica ruya rupfu twebwe tubabera aho batari bifuzaga kuba nabo bafite igihugu nk'iki ari mpamvu natangiye mbwira abafite ihungabana intege nke nti mwihungabana nimukomere bubiranejeje kuba byanahagaze rero ibyo Habyarimana amaze kubyemeza atyo ibyo watanze ikiganiro yavuze ariko birumvukana abantu benshi ntibafite ubumenyi nk'ubu ngubu uriya avuga ati komite nyobozi ya MLND yafashe icyemezo komite nyobozi ya MLND rwari rwo rwego rukuru rw'igihugu rw'ishyaka ryategekaga leta ryari ku butegetsi ibyemezo rero komite nyobozi yabagifashe byabaga bibaye ibyemezo bya leta byashyirwaga muri politiki no muri porogaramu za leta ku itariki rero 26 z'ukwa karindwi 1986 komite nyobozi ya MLND yafashe icyemezo gishingiye ku ijambo rya perezida Habyarimana yavuze nababwiye ryemeza ko abatutsi impunzi zitagomba kongera kugaruka mu gihugu ko no kubisaba bigomba guhagarara ariho noneho rero impunzi zari mu mahanga zateye indi ntambwe yo gushaka kuko zishyira hamwe ranu iravuka ivuka ityo bishingiye ku imitegekere mibi yari mu Rwanda ntabwo ivuka rya ranu ryavutse riturutse ngo ku bushake bw'abatutsi bwo kujya gutegeka u Rwanda naka karengane bashakaga kuza gukemura guca umunyarwanda wese wiyumvaga ko agomba kurwanya aka karengane yagiye muri RPF kugira ngo habeho u Rwanda ruzima Rwanda rwa twese nigeze rero kubabwira uburyo iki gice reka nkigeho nsoza nyisorezeho ariko ndabahingira none zifatika iri jambo rya perezida Habyarimana aba prefe aba ministre aba burgomestre uvuga ba governors ba mayor bategetswe kubikurikiza ndetse ko n'impunzi igarutse mu Rwanda bayirukana mbahingero reka noneho
nambuke Nyabarongo mahingiro zo muri Gitarama kugira ngo mudakeye ko ibi byabaye hano gusa nini hose. Ku itariki eshanu z'ukwa cumi na kumwe igihumbi magana cyenda mirongo inani na kabiri perefe yabaraga perefegitura wa Gitarama yitwaga James Kabera. James Kabera yavukaga mu karere ka Nyamagabe hariya hakurya y'urwibutso rwa Murambi kuba hasi. Ategeka Gitarama yandikiye ba burugumesitiri bose ba perefegitura ya Gitarama, dore ibyo yababwiraga. Ubwo ariho arababwiriza, arabaha amabwiriza ajyanye no kureba niba uko bazajya babifata igihe hari impunzi bazajya babona muri perefegitura. Dore ko yababwiye: bwana burugumesitiri mwese, kuva tariki ebyiri Ugushyingo igihumbi magana cyenda mirongo inani na kabiri nakwandikiye ibaruwa ifitanye isano n'impunzi zaturutse muri Uganda ziza mu gihugu cyacu. Nagusabye ko nubona umuntu w'impunzi uva muri Uganda ari muri komine yawe uzihutira kubimenyesha ushinzwe urwego rw'abava n'abajya mu mahanga ruri Igitarama, maze nawe akabimenyesha. Nta mpunzi n'imwe ishobora kuba muri komine kuko zose zigomba kujya mu nkambi y'impunzi. Ugomba gukora uko ushoboye ntihazagira umuntu nka bene abo utahurwa muri komine ushinzwe kuyobora. Aya mabwiriza yaramaze kujyaho, icyo ababurugumesitiri bakoraga n'umututsi batashakaga bamwitereraga ko ari impunzi bakamutoteza cyangwa bakamuca muri komine, cyangwa se uwabaga yavuye ahandi aje gusura imiryango ye ituye muri komine runaka. Indi baruwa yo ku itariki eshanu z'ukwa cumi na kumwe igihumbi magana cyenda mirongo inani na kabiri nanone yanditswe na perefe wa Gitarama James Kabera. Dore uko oya iyi nari maze kuyivugaho, reka njye kuyinda. Ahubwo ijyanye n'uburyo ababurugumesitire bashyize mu bikorwa aya mabwiriza ya perefe, mbaheho ingero iza perefe rekame nzihoreye. Ababurugumesitire babyifashemo bate? Dufate ibaruwa yanditswe ku itariki cumi n'umunani cumi n'eshatu z'ukwa munani igihumbi magana cyenda mirongo ine na gatanu. Iyo ni yanditswe n'uwari ushinzwe urwego rwa immigration abava n'abajya mu mahanga muri perefegitura ya Gitarama witwaga Ambroise Usabyiga. Yerekanaga rero icyemezo yari yafatiye umuturage wari wagarutse muri komine yitwaga Mushubati yavuye muri Congo muri Zaire. Yerekana uburyo uwo muntu agomba gusubizwayo. Uyu mukozi ushinzwe immigration yandikira burugumesitiri wa komine Mushubati, dore ko yamubwiye: militan burugumesitiri wa komine Mushubati, nkurikije urwandiko rwawe rwo ku itariki cumi n'eshatu Kanama igihumbi magana inani magana cyenda mirongo inani na gatanu runyoherereza uwitwa Bisamaza Nyabirungu waje muri komine yawe aturutse muri Zaire, aho yahunganye n'ababyeyi be muri mirongo irindwi na gatatu akaza aje gusura sekuru. Abyumva, umuntu w'impunzi wahunze muri mirongo irindwi na gatatu aje gusura sekuru. Dore uko bavuga ko bigomba kugenda: akaza aje gusura sekuru witwa Tereraho Berikimasi utuye muri segiteri Karama. Ndakumenyesha ko uyu Bisamaza atemerewe kuba muri komine ndetse no mu Rwanda hose, atemerewe kuba muri komine ndetse no mu Rwanda hose. Hanyuma bamuhita ari cyagomba no kuba yagendeye bamwirukanye. Ugomba kutumenyesha igihe yagendeye kuko agomba kuba atakiri mu Rwanda ku itariki cumi na zirindwi z'ukwa munani igihumbi magana cyenda mirongo inani na gatanu. Nababwiye ko uru rwandiko rwanditswe ku itariki cumi n'eshatu z'ukwa munani. Bamuhaye iminsi itanu, ahawe iminsi itanu kugira ngo abe yavuye mu Rwanda, umwana waje gusura sekuru abe yavuye mu Rwanda asubire muri Congo, asubire muri Congo. Ngo musabwe kandi guhora mugenzura uwo musaza sekuru kuko akunda gucumbikira abantu nk'abo, ndetse muzanamwihanize gucumbikira abantu atarabanza kubatugezaho. No kuba uwo musaza asanzwe yakira abantu b'umuryango be bimubereye icyaha, bimubereye icyaha. Ati: nkwifurije imirimo myiza. Uvuga gushyira mu bikorwa icyo kintu ni imirimo myiza. Bon, urundi rugero: uwitwa Karangwa Siriro. Uyu Karangwa Siriro we yahunganye n'ababyeyi bari uruhinja muri mirongo itanu n'icyenda, aza kugaruka mu Rwanda umwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo inani na gatanu aje gusura abavandimwe be, abavandimwe basi. Noneho ahageze yifuza guhama mu Rwanda, asaba rero kugira ngo uhame mu Rwanda icyo gihe wagombaga kubisaba ushinzwe abinjira n'abasohoka mu gihugu bo muri perefegitura.
nawe akohereza ubwo busabe mu byo rutaganama bwe bitaga Rwasire. Rwasire ni Sûreté Rwandaise, ni ukuvuga ni ubuyobozi bukuru bw'iperereza mu Rwanda, nicyo bivuga. Iyo ubwo buyobozi bukuru bw'iperereza mu Rwanda bwabyemeraga, niho umuturage yashobora kuba yatura. Dore rero uyu mwana witwa Karangwa yifuje kuba mu Rwanda, arabisabye. Dore burugumesiri ko yabigenje yategetse nako ubungushijwe serivisi y'abinjira n'abava mu mahanga, yategetse burugumesiri ko mine Musambira witwa Gangarukiye Rui amubwira yuko bitarenze tariki 10 z'ukwa karindwi igihumbi 1985 uwo muntu agomba kuba yasubiye muri Zaire. Nawe yamuhaye iminsi 5 kugira ngo abe yasubiyeyo. Noneho rero urugero rwa nyuma muri izi ngizi, iki kibazo cyari kiremereye cyane, n'umugore witwa Gadative Mukampunga yatahukanye n'abana be babiri. Hanyuma ku itariki 8/10/1984 uyu mukozi ushinzwe abinjira n'abasohoka muri Gitarama yandikira burugumesiri wa komine Musambira ni muri Gitarama, ubu ni mu karere ka Muhanga cyangwa Kamonyi, sinzi neza aho herere, igomba kuba ari Kamonyi kuko hari igice kimwe cya Musambira cyagiye muri Muhanga kindi kiza muri Kamonyi, sinamenya neza aho kiri. None yamwandikiye militari burugumesiri wa komine Musambira binyujijwe kuri prefe wa prefeture ya Gitarama, nkurikije ibaruwa yawe yo ku itariki 10/7/1984 kugira ngo mwumve ibintu uvuga ko burugumesiri iyo yabaga ari wabonye umuntu w'impunzi watashye, gira ngo mwabyumvise, yandi yagishaga inama uhagarariye urwego rw'iperereza n'uhagarariye abinjira n'abasohoka uko bigomba kugenda. Noneho uhagarariye urwego rw'abinjira n'abasohoka ashubije burugumesiri uko agomba kwitwara ku kibazo cy'umugore watahukanye n'abana be babiri. Ati nkurikije baro yawe yo ku itariki 10/7/1984 inyoherereza umugore witwa Mukampunga Dativa wazanye n'abana be babiri. Maze kubona kandi inyandiko y'ibiro bikuru by'iperereza n'amabwiriza yerekeye itahuka ry'impunzi, ndakumenyesha ko uwo mugore n'abana be batemerewe gutura mu Rwanda. Agomba rero kuba yavuye mu Rwanda mbere y'itariki 17/10/1984. Uwe bamugira impuhwe bamuhaye amezi abiri, abandi babahaga iminsi 5, uyu bamuhaye amezi abiri n'abana be. Ati usabwe kubimenyesha vuba kandi usabwe kubimumenyesha vuba kandi natwe ukazatumenyesha itariki yaviriye muri komine ushinzwe agasanga umugabo we. Bazaramuka bashatse guhunguka bazajye ku biro bya ambasade yohagarariye u Rwanda mu mahanga, abaha ibyangombwa bibemerera kugaruka mu Rwanda. Izi ngero ni nyinshi cyane, ni nyinshi. Leta yirirwaga mu imikorere, yirirwaga mu akakarengane ari byikorera Abatutsi bari mu Rwanda, ari nabyo bikorerwa abahunze igihugu. Ibyabaye rero hano mu akakarere ka Nyagatare, Gatsibo, Gicumbi n'ahandi cyane cyane gaturanye n'Ubugande, nuko dufashe muri 90 yagarutsweho 91, 92 hano niho hatangiriye igikorwa cyaje gukwizwa hose muri Jenoside cyitwa ngo ukwirengera kw'abaturage, autodefense civile, gufata igice kimwe cy'abanyarwanda abasore bavanye mu bo bizeye ko ari Abahutu bagahabwa imyitozo mu kigo cya Gabiro, bagahabwa imbunda, noneho bagatozwa kwica. Ibyo kandi byayobowe na Colonel Nsabimana Rutagarama yatubwiye mu buhamya bwe, niwe ari umugabo mukuru w'ingabo hano mu Muta. Urugero rumwe gusa, hari inyandiko Colonel Deogratien Nsabimana yanditse ku itariki 29/1/1991 ayandikiye umugaba mukuru w'ingabo na minisitiri w'ingabo bwe yari Perezida Habyarimana kuko yarabihuje byombi, amumenyesha uburyo gutoranya abasore b'Abahutu bahabwa imyitozo biriho bikorwa, iriho bikorwa mu Mutara. Akamubwira yuko bemeje ko mu mazu 10 y'abaturage, ubwo ni nyumba 10, bazajya batoranyamo umwana umwe muri buri nzu, uvuga mu mazu 10 bajye batoranyamo byibura umusore umwe mu mazu 10, ariko bizeye ko ari Umuhutu, bakamwohereza mu myitozo Gabiro. Noneho rero bakanahabwa imbunda y'imyitozo yabaga irangiye,
Muri yonyandiko rero ku itariki maze kuzivuga 29 z'ukwa 9 1991 nsaba Imana yagaragazaga uko bimaze kugenda ndetse no muri commune zimwe na zimwe za sous-préfecture Ngarama akerekana umubare w'imbunda zimaze gutangwa muri abo basore b'abahutu baha myitozo igabira dore uko yabivugaga muri commune Muvumba hatanzwe intwaro 350 muri komine Muhura intwaro 580 muri komine Ngarama intwaro 530 muri komine Bwisige intwaro 300 dufashe komine nye gusa zanga muri komine nye umwaka w'1991 abasore b'abahutu batoranyijwe kandi baha myitozo ya gisirikare no kwica 1760 komine nye gusa izo ziri muri raporo y'ingabo mwumve ntabwo izi ngabo ziriho zikorera igihugu ntabwo ziriho zikorera kurengera abaturage ziriho zirategura kwica ariyo mpamvu nabwiye ko gutsemba abatutsi 94 wari umusozo niyo mpamvu banabyise gutsemba apokalipsi umunsi wa nyuma iri ni ukuri tegura urundi rugero rw'itegurwa rya genocide bimwe bazana by'indege byo ntimuzongere no kubivuga indege uriye nibi urundi rugero rwitegurwa muri byumba hano Nyagatare mu Mutara wari ushinzwe serivisi y'iperereza iperereza ry'igihugu muri iteka riba rishaka amakuru birumvikana noneho wari uhagarariye serivisi y'iperereza muri prefecture ya byumba witwaga Rwirahera Vincent izina rye muri fate kuko yakoze amahano nubwo nabandi atari shyashya muri 90 niwe wari ushinzwe serivisi y'iperereza muri Gitarama yafungishije abatutsi batangira ingano no kubicira muri gereza bamwimura bamuzana hano ibyumba akomeza atyo baza kumuhemba kumugira burugumesera komine Kibirira mu karere ka Ngororero aho yavukaga genocide niho yasanze ategeka Ngororero Kibirira arimbura abatutsi ba Kibirira abamaraho Rwirahera Vicene iyi raporo rero yakoze ari inaha ku itariki 7/2 1992 yagaragazaga uburyo autodefense civile nukuva gutoza abaturage b'abahutu kubatoza imyitozo ya gisirikare kubaha intwaro uko bigenda noneho agaragaza ko ku itariki 7/2 1992 habaye inama noneho iyo nama isuzuma muri za ntwaro uko zimaze kugenda zitangwa ivuga ko uwo munsi bashyikirijwe intwaro 300 umunsi umwe bashyikirijwe intwaro 300 ziyongera kuri za zindi ariko izi ni nyandiko nkiya twabonye wajya muri zose wasanga ari byinshi dafata nkeya noneho akavuga ko mwizi ntwaro 300 180 baziha abaturage bo muri byumba kuko mbere bari barahawe nyinshi izindi 220 bakaziha abaturage batuye bo muri komine za Ruhengeri zituranye n'Ubugande akavuga kandi muri raporo ko hamaze gutoranywa abasore 250 biyongera ku bari basanzwe baratojwe mbere bakaba baroherejwe igabiro bagahabwa imyitozo akavuga n'amatariki bahereye imyitozo avuga ko bahe imyitozo guhera ku itariki 29 z'ukwa mbere kugeza ku itariki 5 z'ukwa kabiri 1992 Rwirahera rero agakomeza avuga ko inama yemeje ko umubare w'abasore b'abahutu bahabwa imyitozo ugomba kuzagenda wiyongera kandi ba burugumestre bakazajya bakurikirana uko icyo gikorwa kigenda umunsi ku munsi Rutagamero aho zivuga ku basirikare babiyoboye byibura muri uyu mwaka wa 92 ho biragaragara muri zirapo ko hari abasirikare babiri bakomeye bari gabiro imyitozo yo gutoza intera hamwe byayoborwaga na Kapiteni Faustin Ntirikina bongo ba mu Faransa ni injeniyeri yarize ntabwo ari ntize bya gisirikare gusa yize na universite mu Bubiligi ariko ubu numwe no mu bantu bapfo bya genocide aho aba mu Faransa mu buryo buremereye akungirizwa na majoro witwaga Rwabukwisi Vincent majoro Rwabukwisi muri 90 hari majoro Nkundiye ariko uyu Rwabukwisi yahamaze igihe gabiro atoza cyane cyane ashinzwe iki kintu cyo gutoza interahamwe n'ibyo bya autodefense civile harero n'interahamwe zatojwe hano zatojwe gabiro zikomoka muri mwaka karere ka Nyagatare
Uriya muri komisiyo mucyo yize uruhare rwa Faransa muri genocide harimo ubuhamya bwinshi bwa abantu b'interahamwe zivuka muri Muvumba. Hari nk'uwitwa Emmanuel Mwumva neza wigeze no kuba député. Ubarafunze gacaca mukateye Burundi witwa Nkurunziza Elias wabaye konse wa segiteri Karama witwa Munyanira Silvestre wari moniteur agri witwa Kaburame Jean Damascene abandi bamwe mu batanze ubuhamya bagaragaza uburyo iki gikorwa imyitozo yatangwaga bakavuga ko bigishwaga nyine kwica ariko no kwicisha ibikoresho bya gakondo kandi vuba bakabigisha kwicisha akagozi bitaga cordolette. Cordolette ni akagozi banigisha ku buryo kaniga umuntu vuba kari akagozi no gakomeye izi ntaramwe zigitwaga mu byo bigishwaga hari kwigisha abantu ku kagozi bitaga cordolette. Uri hari amagambo Rutagarama yavuze benshi mutamenyereye nkibavuga ngo abakurere abakurere ni nka bodyguard ure ni ukuvuga ni umusirikare mutoya urinda umukuru nibo bahagarikiraga abansaba Imana abangabo bakora viol ku bandi banica. Hari ijambo yababwiye rindi ngo muri reconnaissance. Reconnaissance ni umutwe w'abasirikare ujya ucengera ukajya gukora iperereza ugashakisha amakuru aho bifuza kugaba igitero niyo reconnaissance. Rero bafataga abatutsi b'abasivile bibereye ahangaha bashaka kwica no gutoteza bakavuga ko ngo bari muri reconnaissance y'inkotanyi nubwo ntimwabisobanukiwe neza ariko nicyo nagiye nongereho ngeze ahangaha uburyo babishaka kwica gutyo. Bon hari benshi rero batojwe ibyo niyo mpamvu kwica no gutoteza babishoboye. Ndashoje rero mu gusoza nshime ikintu kimwe gikomeye yavuze burugumesire Gatete wayoboraga komine Murambi yakoze ko kwibibi byinshi buryo yicishije abatutsi kuva muri 90 afatanya na burugumesire rwa Bukombe wayoboraga komine Muvumba rwa Bukombe Nesfor. Ikiza rero kiri hehe ikiza nuko yangese yo kudahana itakomeje nuko abantu bahungiye mu mahanga barakoze amahano mu Rwanda bahunze bizera ko ubutabera butazabageraho yaba Gatete yakurikiranywe n'urukiko mpanabyaha mpuzamahanga rwa Arusha yaba rwa Bukombe yakurikiranywe n'urukiko rwo mu Budage aho yahungiye rwa Bukombe. Ikiza hari manza zijya zikwiye gutya zidushimisha. Rwa Bukombe yisha abantu hano Ingarama yica abantu Kiziguro yica abantu Kabarondo yica abatutsi Kibungo Nyarubuye uko yagiye ahunga we na Gatete bagiye bica. Ageze mu Budage rero yumvaga ko birangiye ko rwose ntawe uzongera kugira icyo amubaza ariko ukuri kwarakomeje kurakurikiranwa urukiko rwo mu Budage rugezwaho ibyo rwa Bukombe yakoze arafatwa bikomeza kurushya ariko agezwa mu rukiko ku itariki 12 z'ukwa kabiri mwaka wa 2014 araburanishwa ahabwa igihano cy'igifungo cy'imyaka 14 ku itariki 18 z'ukwa kabiri 2014 imyaka 14 y'igifungo ntabwo ntiyari ihwanye namba na n'uburemere n'ubukana n'ubugome yakoresheje ariko yakoze iki yarajuriye yumvise arenganye rwose ko ahawe igihano adakwiye arajurira ajuriye abashinjacyaha nabo ntibari banyuzwe n'igihano yahawe bagarutse hano barongera bakora iperereza baracukumbura nabo batanga ubundi bujurire berekana ko urukiko rwa mbere rwaciye urubanza nabi ko rutitaye ku buremere bw'ubwicanyi rwa Bukombe yakoze. Abacamanza barashishoza basesengura byamenyetso rwa Bukombe akatirwa igifungo cya Burundu. Abanyarwanda bajya bavuga ngo Imana ihora ihoze uru ni urugero rumwe rwose. Umupadiri witwa Seromba nawe Inyange Seromba yari padiri mukuru wa paruwasi ya Nyange ategeka ko katerpirare iza igasenya kiliziya ku batutsi bahungiye ikabasenyeraho irabanombanomba avuga ngo tuzubaka indi kiliziya yacu n'iy'abakristo bacu. Seromba nawe urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwakorera Arusha rwabanje kumukatira imyaka 15 y'igifungo nawe arajurira ajuriye abacamanza bazima barashishoza bati ubwicanyi wakoze buraremereye nawe ahabwa igifungo cya Burundu. Imana ririho rihoze ntimugahungabane
Imana ihora ihoze ni nayo mpamvu aba bajenosideri nabo batagize ijambo rya nyuma nkuko Bonhomme yabiririmbye ingabo zari ziyoboye nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame zirarwana zifite imbaraga zifite ubushake zinesha ababicanyi zihagarika ubwicanyi zihagarika jenoside zongera kubaka igihugu igihugu cya twese igihugu cya buri munyarwanda aba nti ijambo rya nyuma aba ntaryo bazagira byararangiye rero mureke tujye twibuka aya mateka ariko twibuke twishimye ntabwo twifuza kuba yarabaye ariko noneho yarabaye ntitwabihisemo icyo rero twabatura nabivuze ni ukuba turakubaka igihugu kizima kugira ngo abana b'u Rwanda batazongera na rimwe kugira amarira kugira akagahinda kugira akakababara kandi abato nabo ntibajye mu murengwe ngo birengagize aho u Rwanda rwavuye nibarengera iki gihugu barengera u Rwanda rwa twese u Rwanda rw'abahutu u Rwanda rw'abatutsi u Rwanda rw'abatwa u Rwanda kandi abanyamahanga bigendamo bakakirwa tukabana neza ndabifuriza rero gukomeza gukomera ndabifuriza kandi ko nkuko nabimaze kubivuga ubuyobozi bwacu ni ubwacu nyine ni ubwacu ntabwo ari ubwa Perezida wa Repubulika wenyine si ubwa abaminisitiri zibe wenyine si ubwa abagavana zibe wenyine ni ubuyobozi bw'igihugu cya buri munyarwanda kandi cya twese tunezerwe rero kandi aya mateka atubera imbaraga zo guhoranira ko jenoside itazongera mugira amahoro